Umunyarwanda yaciye umugani aravuga ati ibikundanye birajyana. Uyu mugani ushimangirwa n'ingero zitandukanye z'abantu bagiye bapfira umunsi umwe bari basanzwe bakundana. Muri bo harimo ababihisemo n'abishwe bapfira umunsi umwe ariko batabihisemo. Ni benshi ku isi ariko muri iyi nkuru tugiye kugaruka ku ngero 10 zamenyekanye cyane kurusha izindi zose. Impamvu hari abagiye bahitamo ko bapfira umunsi umwe nuko buri umwe yabaga yanga gusiga mugenzi we, cyangwa se akaba yanga gusiga umukunzi we mu gahinda, amusigiye agahinda kandi bari basanzwe bakundana. Gusa niba utarakanda subscribe kuri iyi YouTube channel yacu, aka niko kanya keza kugira ngo ukande subscribe, noneho n'ibindi biganiro byose cyangwa ibyegeranyo tuzajya tubagezaho uzajye uhita ubimenyeshwa. Twihuse cyane, reka duhere ku couple ya 10 paka tuze kugera ku couple ya mbere. Julius na Ethel Rosenberg. Iyo ni couple y'abantu bapfiriye rimwe bari basanzwe bakundana. Julius na Ethel Rosenberg bari abanyamerika bakundana ariko bakaba na bamaneko b'igihugu cy'Uburusiya. Julius umwanya yari yarimo wamwemereraga kumenya amabanga akomeye y'ikorwa rya bombe atomike. Mu 1951 bombi bakurikiranyweho icyaha cyo kugambanira igihugu. Julius akatirwa igihano cyo kwicwa kubitishijwe amashanyarazi, ariko hari hataraboneka ibimenyetso bihamya Rosenberg icyaha neza. Tariki ya 19 Kamena mu mwaka w'1953 nibwo Julius yashyizwe ku ntebe ishyirwaho abicishwa amashanyarazi, ahita apfa ako kanya nta kintu avuze. Rosenberg nawe yahise asoma umugabo we, umuriro uhita umunyuramo nawe bapfira rimwe. Couple ya 9 ni couple ya Dennis na Merna Kula. Dennis na Kula bari mu kiruhuko cy'izabukuru, ariko Kula akomeza gukora akazi k'ubwarimu mu buryo bw'ikiraka. Kuwa mbere tariki ya 24 Gicurasi umwaka w'2010, Kula yasibye akazi nta mpamvu yatanze. Ishuri rihamagara umuhungu we Eric ngo ajye kureba ikibazo nyina yagize. Ageze mu rugo asanga nyina aryamye mu kidendezi cy'amaraso mu gikoni. Yigiye imbere abona na se yishwe arashwe. Eric yahise ahamagara 911 nimero ya ambulance ikoreshwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Igitangaje nuko uretse kuba uyu mukecuru n'umusaza bari barashwe, nta kintu kigeze kibwa mu rugo rwabo. Polisi yakoze iperereza isanga ahakorewe icyaha hari agapapuro kanditseho ngo bikemure. Iperereza ryasesenguye ingingo ku yindi, icyaha gifata umuhungu wabo Eric. Ibimenyetso bigaragaza ko ako gapapuro ari we wakanditse. Eric yari umucuruzi ufite ishoramari cyangwa se business, irahomba yisanga afite amadeni menshi agomba kwishyura. Bituma yica se na nyina kugira ngo aragwe imitungo yabo, abone uko yishyura amadeni yari afite. Mu mwaka w'2012 urukiko rwamukatiye igifungo cya burundu. Couple ya 8 ni couple ya Nikolai wa kabiri Alexandrovich Romanov n'umufasha we Alexandra Fedorovna. Nikolai yategetse Uburusiya kuva mu mwaka w'1905. Gusa bwageze mu 1917 ubukungu bw'igihugu bwarazambye, abantu babayeho nabi cyane. Abasirikare bashakaga inyungu za rubanda yose bishyize hamwe bakora ikipe ishinzwe gusubiza ibintu ku murongo. Maze tariki ya 17 Nyakanga mu 1918 Nikolai wari wahungiye muri Kave yicwana n'umugore we n'abana be 5 ndetse n'abakozi 4 barabizerwa kuri uyu mwami. Nikolai yicishijwe isasu, abandi bose bicishwa ibyuma. Couple ya 7 ni couple ya Ethan Nichols na Carissa Horton.
Muri 2011 Ethan Nichols w'imyaka 21 na Carissa Horton w'imyaka 18 bahuriye ahitwa Tulsa muri leta ya Oklahoma. Kuko Horton yari mushya muri ako gace. Ethan yakoraga mu ruganda rwa ice cream na mayonnaise rwitwa Blueberry Creamery. Carissa yari umunyeshuri mushya muri kaminuza ya Oral Roberts University. Nyina wa Ethan yasabye umuhungu we kumenyereza uyu mukobwa Carissa wari mushya muri ako gace. Ethan na Horton bahise bakundana, maze mu mpera za Nzeri 2011 bajyana muri parike. Abagabo babiri babaturuka inyuma barabarasa, imodoka yabo iribwa. Ku munsi wakurikiyeho nibwo imirambo yabo yabonetse muri parike. Abanyamakuru ba ABC News bagiye muri ako gace bakoresha ikiganiro abantu bahatuye, maze uwitwa Darren Price avuga ko ubwo bwicanyi bumubabaje ndetse yumva ko nta mutekano afite muri ako gace. Polisi yahise itangira guhiga iyo modoka yibwe, maze bidatinze polisi ibona iyo modoka iparitse kuri aparitema iri muri ako gace. Yisatiriye Price na Gerald Davis bahita bayinagamo, bayikubita ikiboko, polisi irabomeka. Bageze imbere baragonga, polisi ihita ibata muri yombi. Price na Gerald inkiko zaje kubahamya icyaha cy'ubwicanyi, maze bakatirwa igifungo cya burundu. Couple ya gatandatu ni couple ya Alexander Obrenovich na Draga Masin. Iyi couple nta byinshi izwiho, gusa uyu Alexander Obrenovich niwe wabaye umwami wa mbere witwa Alexander. Akaba yarayoboye Serbia we n'umugore we guhera mu mwaka w'1889 kugeza mu 1903. Gusa ku itariki ya 11 Kamena mu 1903 basanzwe mu nzu n'ingabo aho bari bihishe kuva tariki ya 10 baricwa. Inkuru yabo n'ubutegetsi bwabo irangirira aho ngaho. Couple ya gatanu ni couple ya Sidika na Kayam. Amateka yayo reka tuyahere muri 2010. Muri 2010 mu binyamakuru ku isi yose hatambutse inkuru y'Abanyaafghanistan babiri bishwe batewe amabuye. Urupfu rwabo rwababaje abatuye isi bose. Ku cyumweru mu gitondo mu kwezi kwa munani mu mwaka w'2010, Sidika w'imyaka 19 na Kayam w'imyaka 25 bo mu ntara ya Kunduz bazengurutswe n'abaturage bashinjwa icyaha cy'ubusambanyi. Hari umugabo wari waratanze amadolari 9,000 kugira ngo azarongore umukobwa witwa Kayam. Uyu mukobwa yarabyanze, yisangira umusore bakundanaga witwa Sidika. Umuryango wa Kayam wemereye uyu mugabo wari watanze amadolari 9,000 y'Amanyamerika kumusubiza amafaranga ye, ariko abana bakibanira. Abayobozi b'idini ya Islam barabyanze, bategeka ko baterwa amabuye mpaka bapfuye. Abari bashungereye bahereye kuri Sidika bamutera amabuye umubiri wose, rimwe rimufata ku mutwe ahita agwa hasi, barakomeza bamutera amabuye kugeza apfuye. Badukira na Kayam nawe bigenda uko. Nuko Sidika na Kayam nabo biyongera gutyo ku rutonde rw'Abafghanistan bishwe mu izina ry'idini ya Islam. Couple ya kane ni couple ya Nikolai ndetse na Elena Kosescu. Nk'uko abandi banyepolitike b'abanyeraha barangiza urugendo rwabo ku isi, Nikolai yayoboye ubwami bwa Romania kuva mu mwaka w'1967 kugeza mu 1989. Imitungo yose y'igihugu barayikubiye, bagura amagana n'inkweto zihenze, bagura imyenda ihenze, abaturage inzara irabica babura ibyo barya. Noneho kuri Noheli yo mu mwaka w'1985 tariki ya 25 Ukuboza, mu muhango watambutse imbona nkubone kuri televiziyo, abasirikare binjiye mu rugo rwabo barabasohora, barabarasa. Ako kanya kuri televiziyo hatambutswa
amafoto y'imirambo yabo, maze inkuru y'urukundo rwabo iba irangiriye aho n'ubutegetsi bwabo. Couple ya gatatu yo ntabwo amazina yabashije kumenyekana, gusa ku itariki 9 Kanama mu mwaka w'1976 umuhungu n'umukobwa batazwi barasiwe ahitwa De Sumter muri leta ya California. Abatangabuhamya bavuze yuko abo bantu nyuma yuko bicwa bari mu bikorwa bigaragaza ko bakundana. Polisi yasanze nta n'umwe mu barashwe wari wambaye akenda k'imbere cyangwa se ikariso. Buri umwe yarashwe amasasu 3. Uwabishe nawe ntabwo yamenyekanye, nk'uko aba nabo nta n'umwe wigeze amenyekana kuko nta n'umwe wari ufite icyangombwa kimuranga ngo babe bamenya amazina yabo. Umwe muri bo yari yambaye igikomo. Polisi yagerageje kurangisha ngo irebe ko hari uwamenya nyiri icyo gikomo, arabura. Ikoresha abahanga mu gushushanya, bashushanya amasura yabo, ashyirwa ahantu henshi hashoboka, ariko ntihagera umenya aba bantu abo ari bo. Iyo couple ikaba yariswe De Sumter County Dogs. Couple ya kabiri ni couple ya Adolf Hitler ndetse na Eva Braun. Adolf Hitler ni Umudage wari inyuma y'intambara y'isi ya kabiri, gusa yapfanye n'umugore we Eva Braun. Tariki ya 29 Mata mu 1945 nibwo aba bombi bashyingiranywe. Gusa kuva mu myaka y'1930 uyu mugore we Eva Braun yakoraga akazi ko gufotora. Nyuma y'amasaha 40 gusa bashyingiranywe nibwo bombi bapfuye ku itariki 30 Mata mu 1945. Abanyamateka bamwe bagaragaza ko Hitler n'umugore we bajugunywe mu ngunguru ya acide maze bose bahinduka umuyonga. Gusa hari abandi banyamateka bagaragaza ko we n'umugore we birashe, hanyuma abasirikare ba Hitler bagatwika imirambo yabo kugira ngo abanzi badashinyagurira umurambo wa Hitler. Amateka yabo nabo yahise arangirira aho ngaho. Couple ya mbere tugiye guhita tunasorezaho ni couple ya Joseph ndetse na Magda Goebbels. Gusa ugereranyije kwiyahura kwa Hitler n'umugore we Braun ni inkuru yoroshye cyane uyigereranyije no kwiyahura kwa Joseph ndetse na Magda Goebbels umufasha we, kuko bo biyahuranye n'abana babo bagera kuri 6. Joseph Goebbels yari minisitiri wa Adolf Hitler ashinzwe gukora ubukangurambaga bwo kwemeza Abadage ko ubwoko bw'Abanazi ari bwo bukaze cyane kurusha ubundi bwose ku isi. Nyuma y'umunsi umwe gusa Adolf Hitler yiyahuye, Joseph yasanze nta yandi mahitamo afite uretse kwigenza uko shebuja Hitler yigenje, nuko ariyica we n'umugore we nyuma yo gutegeka umuganga we kwica abana be uko ari 6 kugira ngo batazagirirwa nabi. Nshuti bakunzi ba Rio World News 250, nanga dusoreje icyegeranyo cyacu. Gusa niba utarakanda subscribe kuri YouTube channel yacu, aka niko kanya keza kugira ngo ubikore, noneho n'izindi nkuru n'ibindi byegeranyo tuzajya tubagezaho uzajye uhita ubimenyeshwa. Reba munsi gatoya y'iyi nkuru urabona ijambo riri mu ibara ritukura, ukandeho. Numara gukandaho ku ruhande haraza inzogera, nayo wibuka ukandeho kugira ngo ibyegeranyo byose ndetse n'andi makuru atandukanye tuzajya tubagezaho ujye uhita ubimenyeshwa.